Muginga we. Ariko sha reka nkubaze. Mufashe tumumanure. Reka tukimanure. Jesus is Lord. Tugende neza. Tugende ujye kutwereka mushiki we. Haguruka se. Haguruka se kiza. Tugende. Nta bintu byo kutombeka ayo majimbere hano. Ayele o ibosi o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ubundi iki? Ubundi ugenda wibamo. Ubundi sinjye kukwamira uguye. Ahubwo umva mwana. Idusanga icyo gishiki cye nacyo ari igikari. Bisa nk'urubundi asabwo. Nakayo. Angana ni mukuru. Ni mukuru. Kurusha nk'imyaka 8. Oya mureke tugende. Ndiki. Ubundi nta kuntu twakibona. Uyu muntu uyu nta kibazo. Turi mu gasiporo. Bari mu gasiporo. Ikintu turi bumukore usanga ari ubumenye ko turumva ni gucurika kubita iki itama tuka umva se no kugihekenya iki ngiki. Oya ariko reka nkubwire mwana urumva mwana. Ubundi tubanze tugende tubonye tugusogongezeho. Tubanze ubundi amazina yawe ako mwana reka nta kuntu twagenda tugikubita n'inkongi. Ubundi amazina yawe yitwa. Ariko reka tugende dushobora gusanga mushiki we. Dushobora gusanga mushiki we ari mwiza. Ndabizi neza ko ari mwiza. Kizungereza. Ese buriya ko wari utwibye ubundi wari ugiye kubimara. Ya telefone warishobora kuyikoresha. Funke! Ubundi here man. Reba kabuno sha. Do. Yesu! Funke! Tugende turebe ko tumubona. Ikintu kigiye kumukorera. Genda se huta ariko jya wihuta. Ntabwo uzi kugenda. Wumvaga uducitse tutazagufa. Uriya ni we se? N'uyu nguyu? N'uyu. Uyu wese kandi umujyanye. Wese ko twari uyu we mumujyanye. Nyine uyu nguyu hano hirya inzoga zamwisha. Yesu! Ntari nibisanzwe mumujyanye wabo. Twari tumucyuye ariko twari tumucyuye. Yesu! Nyine urumva impamvu gezeho nyine ugasanga babasha kubasamba ariko muranasa urabona badasa ndabona bose ari inzobe n'agasura ariko ibi ni ibintu bigaragara ko ndabona nese mutari inzobe ese bahura n'umuntu mu nzira ugasanga murasa. Yesu! Siko mbona ari we wiyegereje wenyine ra. Utabasha kubasamba. Ariko ni sawa. Ako se biti muhura n'umuntu mu nzira mugatangira. Ntabwo aya nabi. Hari ikibazo. Twebwe urumva urabona uri umukobwa natwe turi abasore. Birenze se. Mugenda hamwe nimukomeza aho mwari mugiye. Aba ni abana beza. Urumva ko bafite n'ikofi. Twakuvugisha. Nta kibazo. None nanjye batwaye menshi. Nanjye urabona mba ndi kutuntu nyine. Reba ko kanyereza. None se nyine mbafite ikofi. Mushiki wanjye ntega amatwi ufitiye impanuro burya bajya bagukomanta bose ngo ari CGC burya bose siko bagukunda bikundira amafoto burya bose siko bagukunda ntibakagushuke. Amazina ko wasanga witwa nyine niyo mpamvu yego nyine ariko burya umukobwa niwe muntu wa mbere ugomba kubanza kwivuga kandi akongera nitwa Stivo. Akazina keza se. Aba bantu bite muhagararanye? Aba ngaba duhuye mu nzira ndi kugenda nanjye ntabwo mbazi. Ntabwo ubazi? Uyu ni bro wanjye. Uyu ni musaza wanjye. Musaza wawe? Abasaza bawe bangahe? Wenyine. Uriya se uriya wari uri hano. Duhuye gutya bafite umuntu. Aba bantu ni abanyamitwe. Ako tuba abanyamitwe. Ni abanyamitwe rwose. Abanyamitwe bahagararanye, baguhagaritse mu muhanda, murahuye ntabwo ubazi. Aba ni abanyamitwe babandi bagusanga. Ngwino twigende. Akose banza wumvera. Akose kamanze kuze witerera mu bintu utazi. Ni mushiki wanjye, mushiki wawe, ni mushiki wanjye kuva ryari. Ariko akora kamanze. Ariko wangundu. Dusigeho. We ako ndekera she. Ako she. Ako se dusigeho. Aba ni abanyamitwe babandi badutse b'iki gihe. Urumva? Ubundi wagira ngo mo gbé wọn landika. Bariya bantu baba baguhagarika uko biboneye mu muhanda ni naragiye safari ubu ngubu niko wirirwa niko uhora. Oya njyewe rwose ntabwo biriya bintu mbishaka mu buzima wagira ngo wigire gutyo ukiri mutoya ko ari mushiki wanjye mfite wagira ngo wigire gute kuko ziya makako. Yesu mushiki wanjye ntega amatwi ufitiye impanuro burya bajya bagukomanta bose. Narabivuze ndayihura n'imbobo bigakora iki bikaba indamirizi mu mutwe. Oh my God. Sinari nzi ko indaya nkamwe murashyi inshi zimeze gutya. Funke! Inde w'indaya? Kuki? Aka gakobwa muri kumwe. Yesu! Akaye gakobwa. Iyo ngo si cyo kirukase cyagiye ndi kumwe n'abanyamitwe mwe muri kumwe. You don't know why it's going on. Mo gbé wọn landicap. Mo kọ́kọ́ gbé ngogo. Uburiri bwawe buryoshye wajyanye nka matera Dodoma. Kò lọ. Mo gbé 1.5 kò work. Mo sá ní 2.5.